Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates mbona no gukomeza kwifuriza intangiriro nziza z'icyumweru. Kira nk'uko maje kumenyera ini Rwanda Updates tugenda tubageza amakuru atandukanye, amakuru bagenda cicikana hirya no hino, amakuru bagenda yandikwa n'ibinyamakuru bitandukanye. Ariko ahanini tukibanda ku makuru ya hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, bumenye imyidagaduro n'andi menshi menshi abatandukanye. Kira ngo nubwo ntabonetse cyane ariko kuva kuwa gatandatu ni mu gitondo cyo kwa gatandatu nibwo amakuru yakomeje kugenda cicikana ko umuhanzi ukunzwe n'abatari bacyano mu gihugu cy'u Rwanda uyu ngo yitwa Nsengiyumva François cyangwa se igisupusupu yaba yatawe muri yombi azira kuba ngo yarafatanywe ibiyobyabwenge. Ndetse na amakuru yakomeje kugenda cicikana hirya no hino haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye. Ariko mu by'ukuri icyo ngarutse yingira ngo kuri ubu ngubu tugarukeho nuko bishoboka ko aya makuru yaba atariyo, ndetse tugiye kubiva imuzi turebe ibyo yashinjwaga n'uko byose byifashe. Ni mu gitondo cyo kuwa gatandatu tariki 31 Kanama 2019 nibwo amakuru yasakaye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ahamya ko uno musaza Nsengiyumva François wamamaye cyane nk'igisupusupu yaba yatawe muri yombi mu ijoro ryo kuri wa gatandatu, ni mu ijoro ryo kuwa gatanu mumbabarire, hari ku itariki 30 Kanama 2019 azize ngo kuba yarafatanywe ibiyobyabwenge birimo urumogi ngo n'udupfunyika tw'urumogi rero ngo bamusanganye mu myenda. Iyi nkuru rero ikaba yarasakajwe bwa mbere ivuye ku kinyamakuru cya Televiziyo One, n'umunyamakuru Albert Mutabaruka wahamije ko yabonye amakuru yuko ngo mu ijoro ryo kuri uyu wa gatanu tariki 30 Kanama 2019 ngo abajura bibye Nsengiyumva imyenda ngo hanyuma ngo muri iryo joro bafashe abo bajura irondo ribafashe ngo risanga muri iyo myenda harimo udupfunyika tw'urumogi. Nyuma yo gufata abo bajura ngo bakaba barabambuye iyo myenda hanyuma ngo basangamo udupfunyika dutandukanye turimo urumogi. Irirondo bikaba bivugwa ko rero ngo ari ryo ryahaye uyu munyamakuru amakuru yuko aba rero ngo barafashe Nsengiyumva afite tuno dupfunyika tw'urumogi, cyane ko bano bajura bari bamaje kwiba ino myenda ndetse ino myenda igifatwa hakaba harimo tuno dupfunyika tw'urumogi. Bajya gufata Nsengiyumva aho acumbika ku Kicukiro bakaba barayise bamuta muri yombi icyo gihe ndetse ngo bamushikiriza polisi, bityo rero ngo arayisobanura. Ariko nanone ahamya ko ngo abo bajura aribo ngo bashize utwo dupfunyika tw'urumogi mu ikote ko we ngo nta by'urumogi azi nta n'ubwo yigeze atunga. Bikaba biko iyo nkuru ikaba yarakomeje isakara ndetse ivuga ko ngo mu gitondo cyo kuwa gatandatu tariki 31 Kanama 2019 ngo yaje kurekurwa nk'uko dukomeza tubikesha ino nkuru ya Albert Mutabaruka watangaje bwa mbere ifungwa ry'uyu muhanzi Nsengiyumva François. Ku ruhande gusa rwa polisi y'igihugu hangana umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Umutesi Marie Goretti akaba yaravuze ko aya makuru rwose ngo atayazi, ndetse ko ngo nawe ngo yabyumvishe bicicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ngo agerageza kubaza ariko ngo nta hantu rwose yigeze yumva aya makuru. Mu kugerageza kandi kuvugisha Nsengiyumva cyangwa se igisupusupu ntibyakunze, ndetse n'uyu nguyu arimo kurarinda umujyanama we utari mu Rwanda, twagerageje kuvugana nawe ariko ntibyakunda. Icyakora umwe mu mwikipe ifasha uno Nsengiyumva François ndetse bari no kumwe ni mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 31 Kanama 2019 ubwo bavaga mu gitaramo bari bakoze mu kabari ka hariya ni bari komeye cyane rwose hariya People, akaba aratangaje ko rwose aya makuru nta kintu na kimwe ayaziho, ndetse ko ngo ibingibi biri gutangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye ko bishobora kuba ari ibihuha, cyane ko yatangazaga ko Nsengiyumva bari kumwe nta n'ikibazo na gito cyabayeho. Nsengiyumva uyu nguyu wavuzweho bino byose yabivuzweho n'ubundi mu rukerera ubwo yari yaraye ataramiye abo muri kano kabari nayo maje kubwira ka People Club, cyane ko ariho rino joro ryose yari yaraye ataramira abantu, cyari n'igitaramo cye cya mbere yari ataramiye mu kabari. Ibiro byose bikaba byaramuvuzweho ariho avuye. Ubu ngubu tuvugana nta yandi makuru arakomeza kujya hanze kubijyanye n'iritabwa muri yombi rya Nsengiyumva igisupusupu azira ibiyobyabwenge. Ariko kandi ino weekend yose turi nta yindi nkuru yavugwaga uretse inkuru y'uyu nguyu Nsengiyumva François bivuga ko yaba yatawe muri yombi ndetse afitwe na RIB.
Ubujyanama bwe bukaba butangaza ko rero iby'uko yatawe muri yombi ko ari ibihuha bidafite icyo bishingiyeho ko ndetse n'uwaba yarabivuze yaba hari ibindi byayimuteye ariko icyo kuba uyu musaza yarataye muri yombi ko ari ikinyoma cyambaye ubusa. Gusa kandi tukiri ku bijyanye n'inkuru y'igisupusupu nuko RIB yo itangaza ko aya makuru ari ibinyoma. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwo ruhakana aya makuru ruvuga ko umuhanzi Sengiyumva François wamamaye ku izina ry'igisupusupu atigeze atabwa muri yombi. Ni mu magambo bagize bati aya makuru ntabwo ariyo. Byumvikana ko rero aya makuru yatangajwe muri weekend yose, twahamya neza ijana ku ijana ko ari ikinyoma cyambaye ubusa rwose. Ntabwo byigeze bibaho, ntabwo umuhanzi Sengiyumva François yigeze atabwa muri yombi, cyane ko n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha mu gihugu cy'u Rwanda RIB rubihakana, nk'uko ino nkuru yacu yose tuyibagejejeho 5/5. Reka tunyarukire no mu yandi makuru, tugende tureba hirya no hino uko byifashe. Ababyeyi bagizwe incike na Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 barishimira umugambi bakorewe n'umuryango ushinzwe kwita ku bapfakazi ba Jenoside AVEGA uzobafasha kuronka abo baraga ibintu vyabo. AVEGA isigura ko yumviriye umugambi inyuma yo kubona ko ari ababyeyi bitaba Imana ibintu vyabo bigatwagwa n'abo batazi. Mugenzi wacu Assumpta Kabuyi atubwira ibindi kw'ino nkuru. Kwikubitira uyu mushinga uzafasha ababyeyi b'incike basaga 900 babaruwe mu gihugu hose basigaye batagira umwana n'umwe. Uyu mushinga wahereye ku babyeyi baturwe mu mazu bashyizwemo y'amasaziro yubatse hirya no hino mu gihugu. Abari muri aya mazu basangwa n'abanoteri b'akarere bakabasobanurira uko irage rikorwa. Ababyeyi bamara kuvuga uwo bifuza ko azazungura ibintu byabo bamaze kwitaba Imana bagatera igikumwe kuri izo nyandiko zikabikwa neza. Ni ibikorwa bikorerwa mu ibanga. Umuyobozi bavega gahozo ku rwego rw'igihugu Mukabayire Valeria yabwira Ijwi rya Amerika ko batekereje uyu mushinga nyuma y'uko basanze ababyeyi benshi batujwe mu mazu y'amasaziro bahora bibaza amaherezo y'imitungo yabo basize inyuma. Urumva ko niba barasigaye bonyine nta mwana n'umwe bafite, bibazaga ku mitungo yabo, yibaza ati se ubu nimara kwitaba Imana imitungo yanjye izamera ite, yenda hari nubwo izatwarwa n'abantu babonetse bose ntanishimiye. Bakajya aho bari bubona ko bagaragaza ikibazo kandi kinabahangayikishije cyane. Mu rwego rwo kubafasha no kubamara impungenge, dutekereza gukora uwo mushinga wo kugira ngo mu gihe cyose bakiriho tubafashe gukora irage, noneho batuze batekere bumve ko niba namara kwitaba Imana bazaba batuje bazi ko ibintu byabo bitazatwarwa n'uwo ari we wese. Ababyeyi batangiriweho n'uyu mushinga bavuga ko bishimye cyane kuko bajyaga bibaza amaherezo y'imitungo yabo bikababera iburizo. Uwimara Christine umubyeyi watujwe mu Bugesera mu nzu y'amasaziro yabwira Ijwi rya Amerika ko yahoraga babazwa n'uko imitungo ye izasigaranwa n'abantu batigeze bamwitaba kiba mu rugo iwe, ubu akaba yaramaze gukora irage ndetse akaba yarasigiye imitungo y'umwana w'umukobwa ataza abakomoka, ariko akemeza ko ari we yahisemo. Bose ntawanzanaga kwa muganga ngo ngire undwaza, nanjye natekereza ko nta n'uwampaga amazi. Avuga ngo noneho nzabiraga nte, noneho ahirira kereriziye yo kuvuga ngo umuntu aragwashaka. Byarashimishije. Ni umwana nitoreye yari imfubyi aza gutwara inda ari mu mwaka wa gatatu, aho kabyariye karabungera, ariko umwana yanzaniye umwana afite amezi atatu. Umwana asubira mu ishuri akundera ari agahinja kakamishije, kuko nari narabuze abana nkagaheka nkajya kugakingiza nkumva ndagakunze, akana karankunda na nyina arankunda. Uko kana n'agahungu ntikagira se uzwi, nyina sinzi wabo. Narahutse kuko numva ko babandi n'ubwo bantu bamurusha igitugu batazabitwara. Bizaba byanditse n'umushinga wanduhuye rwose, numva mutyewe ndaruhutse. Mugenzi buvuka mu karere ka Rwamagana nawe uba mu kigo cyubakiwe ababyeyi bagizwe incike na Jenoside kiri mu karere ka Bugesera wavuga ko yaraze umwana w'umukobwa wajya kumwita bakibiwe mu rugo. Ariko njya guhaguruka nahamagaye umukuru w'umudugudu arabyandika, mu mukobwa umwana wushikiriye wese mwumvikane uramuha. Hasanuye amaraso mufitanye. Ariko kubera yuko ariwe nabonaga nshikirije umutima kandi yagiraga akamaro, yaransuraga, najyaga ngihurwa magana akampitike, kumva ntabwo nagombaga kumuzibukira. Nafashe uwo niwe numvaga ndi ku mutima. Nindamuka nsinziriye uzahagumana, barabyandika ko yari afite abasaza, ariko nkabona nta kintu bamariye ko nagombaga kumugeza akamaro mariye. Byonyine nuje akagusanga mu burira akakubwira ati endi kinini cya 200
mushira ku mutima. Umuyobozi avuga ku rwego rw'igihugu asobanura ko nubwo aba babyeyi bageze mu myaka y'izabukuru kuko benshi barengeje imyaka 70 yemeza ibyo bakora babikora bafite ubwenge bwabo. Ikerekana ko babazo bagomba kuraga nuko rimwe na rimwe hari igihe atanaraga n'umuntu muri famiye. Nubwo tutajya mu irage ryabo ariko aho mbere bitaraba irage ngo ribenda nibanga bajyaga tubiganira akubwira kuko tubasura bajya no kuza hariya mu bigo mu mpinga nzima twajyaga kubasura tukaganira akakubwira ati jyewe ninapfa ntabwo nzaraga umwana wawe wa mukuru wanjye wasigaye cyangwa ko ntigeze anyitaho. Hari umuntu w'umuturanyi w'inshuti tudafite n'icyo dupfana wanyitayeho kuva kera nuba ngize icyomba ariwe nasigiye ibintu. Nubwo ngo rero aratekereza agakora akareba akavuga ati umuntu uzasigiye ibintu byanjye ni umuntu wangiriye akamaro. Uyu mushinga uzakorerwa ku babyeyi bose basizwe ari incike na jenoside nyuma yo kwicirwa abana babo. Iki gikorwa cyatangiriye kubashyizwe mu bigo bibitaho barenga 200 ariko kuzakomereza no ku bandi bakiri mu ngo zabo batarabasha gutuzwa muri ibyo bigo. Ababyeyi bajya mu bigo by'amasaziro nababa barengeje imyaka 65 ariko hari na bamwe batuzwa muri ayo mazu batarayigeza nyuma yuko bigaragara ko bafite ubumuga butakibakundira kugira icyo bakora. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.